reka nkwifurize kugira ibihe byiza cyane uri hirya no hino ku isi waba uri mu Rwanda cyangwa se hanze y'u Rwanda nizere kumeze neza cyane. Iyi ni Leya Entertainment ariko iri kumwe na Shema na Top TV show. Ni ibiganiro ni channel ebyiri navuga ngo muzajya musanga ibiganiro dukora umunsi ku munsi. Nkwibutsa ko niba uri hirya no hino ushaka gukenera kwamamaza, ushaka kujya muri bio yacu, ushaka gusangamo nimero ubundi tukakwamamariza nkuko ubyifuza. Uyu mukobwa mubona imbere yanjye ni umukobwa mwiza usa neza. Ikindi namenye nuko ari umukobwa ugira umutima mwiza, sibyo ra? Ubwo nibyo. Urabihakana cyangwa urabyemera? Ndo kubihakana. Nta umunsi wahereho ubihakana. Habe nawe. Rese y'amafaranga y'utanga kucyo utayazanye ngo natwe yaduherezeho. Ahubwo ndashaka ko nawe uyu munsi w'amafaranga. Ujyanye guha kandi ari uje uyatanga. Kare mukire tuziranyara. Shawe ntago ubu ngubu byaranze. Igoze. Waje gukena ryari? Twese byaranze. Twamenyanye ni umukire. Cyakora byamugane. Kijyagira nimeze neza. Ariko n'ubu ntago byanze cyane ku buryo umuntu atabura ukuntu tubigenza. Ariko nanjye nshaka nyine ko tuzahuruka muri amafaranga. Mukanya duhure. Sibyo rata. Umeze neza? Mfasha meze neza. Ikaze kuri Leya Entertainment. Thank you. Ngo ni? Leya Entertainment. Thank you. Ikigali gufasha ite? Mbaye mfashe neza. Nk'abandi bakobwa bose cyangwa nka wenyine. Nkanjye ndi nyine ku giti cyanjye. Ubundi umeze neza ku bwawe. Ubisobanura gute mu buzima nyine mu buzima busanga? Iyo nyine wumva umeze neza. Mba mfite umutima mwiza nyine nta kibazo mba mfite. Ubwo n'amafaranga hafi aho. N'amafaranga. Ese amafaranga niyo atanga ibyishimo. Naje gusanga ibyishimo umuntu ari ubyiwe. Kuko none se waba udafite amafaranga ukabunezerewe. Abakene ubona batishimye. Reka ninda kubwese ko umukene aba yishimye. Abakire barara bahangayitse. Iyo watunze amafaranga nyine uhora kugira ngo wongere ayandi. Noneho icyo utazi nuko no wa mukene nawe abahangayitse kugira ngo ubone amafaranga. N'umukire nawe akaba ahangayitse no kugira kongera amafaranga no kuba yashaka ibyo akoresha amafaranga. Nje nariye nkaryama nta kibazo. None se ari ukuguhitishamo sibyo kugira umunezero ukennye no kugira stress ukize. Shaka mu munezero. Kugira stress ukize usaza vuba. Bize umuntu uhora arakaye. Asaza zane minkanya. Ubundi iyo nyitango na materasi mu manga. Birangira nyine. Ariko giye ntakubeshye. Ubundi hari umuntu wavuze ngo aho kuririra ngo muri nyakatsi warira muri shatu mu Faransa. Kuko urumva byibura niba uri umuntu ako byose byitwa kurira. Ariko byibura urumva umuntu igihinduka ni iki? Igihinduka nuko byibura uba ufite ubuzima. N'urugero ibaze nko kuba ufite umwana sibyo uri umukene umwana wenda akagusaba amata ukabura amafaranga kumugurira amata. Iki ni ikintu kibabaje cyane. Urumva mu gihe rero wa mukire we ashobora kuba afite amafaranga wenda ahubwo agashaka uburyo ki amafaranga yayakoresha kugira ngo ubone umunezero cyangwa se akabura n'ibyo yakoresha. Abo bakire tuzamenyana. Abakire tumenyana ahubwo. Yego tugiye kwiganira rero ku buzima busanzwe ntabwo turi bujye mu bintu byinshi cyane. Uyu mukobwa yitwa Sandra Kamatari. Abenshi bamenye muri New Spaces. Nagenda atanga amafaranga. Hari akavideo nabonye uziko wese utuma njya kuba followinga mwana niba ati byibara nanjye duhura azame ku mafaranga. Baragara abantu benshi bamenyeye gusa. Ko mfite n'ibindi bintu nakoraga na mbere yuko mpajye. Yego nabyo turaza kuza kubivugaho. Yego Kamatari ni muntu cy'ubundi cyangwa Sandra ni muntu cy'ubusanzwe. Njye wenyine uri kubona. Yes. Ugiye kumera nkaho ndi ngo ari umuntu waje ngo busanzwe se ngo budasanzwe n'ubuhe. Yes budasanzwe nyine n'ubuhe. Yego ugiye kwisobanura nka muntu ki cyase nkandi. Kamatari ni umukobwa. Sasu ikindi ni iki birananiye kwivuga. Gutumva bakumenye mu biki noneho. Ibyo bavugaga bakumenye mu bindi. Mu mamuvi. Yego urumva byo nabyo nari kubigaruka ariko nyine abenshi ku social media cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga bakumenye nyine utanga amafaranga kwa kuntu n'umuntu ati
following abangaba ati yego ati nyereka ugahita umukubitamo ibihumbi 10 bye akabaragiye cyase ariko ahubwo ikibazo naje kugira ari amafaranga koko barayagumana cyangwa murayabayakana ni kamera sha turayatanga nuko ahubwo gerageza ngira muri Kigali fan skate nibyo nkora kandi ndayatanga buriya ugereranyije umaze nko gutanga nk'amafaranga n'iki imana akayabo shanye menshi waya kandi ruwetanga ndayatanga nyine ese ko bari akazi okay bakayatanga yego iriya content kuyikora naje kumenya ko mu buzima busanzwe udakunda kwambara ibintu bigufi urumva kuko n'ubungubu tuvugana wambaye ibintu birebire gukora iriya content cyangwa se gucreate iriya content bakakubwira ati turashaka ko wambara gutya turashaka nyine gucreate undi muntu ugomba kugaragara ukundi kuntu kuri social media ntabwo byakugoye okay sometimes nyine hari aho bingwa bitewe n'umwenda ngiye kwambara ariko buri akazi n'akazi urumva nimba gusabye ngo turashaka ko wambara gutya kugira ngo bigende gutya ntago wabyanga cyeka bakubwiye kwambara ubusa yego bari bigufi ariko bidakabije ariko nateye neza unateye neza ngiye nakubeshye rero nari nzi bo wenda nk'ahantu twahuriye bwa mbere ntago wambaye biriya nyine bigufi ariko nambaye ibintu birebire ariko muri turiya tu video narishyizemo ko nyine uko wikundira kwiyambara ibintu bigufi sha ntago mbikunda none buriya ugize nka boyfriend ahatereka reka ati ndashaka ko ujya wiyambarira kuriya n'ubuzima busanzwe akabyiyambarira yabyiyambarira nukuri yabyiyambarira okay ntago bivuze ngo mpa nambaye ibintu birebire buri munsi ariko niyo nambaye ibintu bigufi sinambaye ibintu bikabije yego ntago nyine mbikunda nta muntu uraguhereza nka comment kuri social media agakomantinga ukumva urabangamiwe oya ntawe pe ko nzi ko abakobwa mugira amakomantere menshi nyine ikintu kiriho ngewe inzi nuko umuntu wese avuga ibyo ashatse kandi ibintu byose umuntu avuze ntabwo wajya kubyitaho yego icyambere ni uko ubuze ukuri kuri mu mutima wawe rero kuba umuntu igihe cyose uko ubona iyi kanzu nambaye ntabwo ari kuriya yabibona yego uko ndi kubona umeze ntabwo ari ko njye nabibona yego buri muntu nyine abireba muri angle yifuza kurebamo yego yego movie byaje kurangira gute ko utakigaragara mu mafilme cyane shandakina muri Ganza Films niho ndi gukorera hari n'indi film yitwa irya mukuru ica kuri televiziyo Rwanda yego kwa Patino nawe twakoraga Miyamuru yararangiye ubuzima bwa movie tujye kuganira rero nk'umukobwa uri muri social media no kubihuza n'ubuzima busanzwe cyangwa se ubuzima tubamo nyine bwa buri munsi social media ntago mbijyamo nk'akazi ariko ntago nyine nyinjiramo cyane ku buryo n'urugero hari nka rero bashaka guhereza nko muri filime mu kwikina umuntu mwahura bati ati sha uzi ko buri ari koko wa mugani agahita bihuza na bwa buzima bwa buri munsi bibaho ibyo ni ibintu bisanzwe ariko nta kintu byica Karore wakinnye ukavuga ati wow uyu ni njyewe nyine ugakina hari film twigize gukora 2021 ariko ntago yarebwe cyane ntago okay sinzi ikibazo cyabayeho ntago bakomeje kuyisohora niho nasaga nkaho nyine njyewe wanyawemo gake ariko ntabwo ubwo wakinaga iki nakinnye ndi umukobwa w'umukristo mfite umushuti wanjye wananiye kuko yitwa Joy yitwa Flora mu buzima busanzwe yego Flora ndamuzi uramuzi yego ubwo wowe wakinaga uri umukristo mugira inama tuganira ubuzima nyine buri loki ntuje ndi umukobwa uri straight cyane ko n'ubuzima busanzwe nyine ni sawa ubundi mu kanya nibwo ndi kubaza ngo mbese byibura ufite umuntu ku buryo nyine mu minsi mike uri butunyweshe ahubwo uzanywesha ryari urajye cyangwa mbivuge uvuga ibiki ndifashe uvuga ibiki mbabari twaje gusanga Leandra ashesha akangushye
akangwe urashaje akangwe ni agaki ubundi urashaje njye se uruhara mfite hari imvi mfite imvi basigaye batera akantu keretse wemeye tukabanywesha uri tari se tubanywesha ntabwo nakwemera rero kubera iki utanyemera ntabwo nakwemera kubera iki urabona se ndi umusore mubi byagorana nyine kubera iki byagorana ndanze nkaba ndiye indobo ku mugaragaro ndinda kutagutera indobo nese urabona bitavamo se ura nta kubyara abana beza se sembezi nyamara ushaka wabyemera tukabanywesha wapi ariko buriya nzana banywesha hanyuma y'imyaka nk'ine ko hari myinshi n'ejo bundi imyaka isigaye yiruka imyaka ine ni myinshi mwana n'imyaka wambwiye ufite ingahe ya yindi ubwo turongera ine urumva ari myinshi ni myinshi ntabwo ari myinshi cyane reka waba washaje ntabwo ari myinshi cyane ku mukobwa waba washaje kuko urabizi abagabo ntabwo basaza ariko abagore barasaza ku myaka rero oya ndabyizeye ko nzaba ntarasaza wenda nakubeshya mfite 18 nuko sawa sha 18 koko uri under age ntabwo bishoboka ndi kuza 19 ntabwo bishoboka ibyo sinabyemera ni ukuri byemera yego wakira ute ubuzima buri exposed cyangwa se wakira ute ubuzima reka byite bw'abakobwa bari expose ariko basa nkaho bacuruza imibiri yabo reka mbivuge gutyo akumva nyine arashaka kwiexposa kuri social media ariko mu buryo bwo kubrandinga wenda n'urugero ikimero cye ugasanga arashaka nyine kwerekana ko bwa bwiza ariko wenda mu buryo bwo guseduiza abagabo ntabwo njya judging abantu sibyo kuko buri muntu agira amahitamo y'ubuzima bwe yego akagira n'impamvu agize ayo mahitamo yego ubona ari sawa no mu gihe nyine ukora ikintu ukumva kirakunyuze n'ibyawe nanjye mu gihe nkora ikintu nkumva nicyo kinyuze nibyo byanjye ntabwo nshaka kujya kumuciraho iteka ngo umucire urubanza ntabwo nzi impamvu nshaka kuba ariko mbibona atari nako biri sibyo kuko ntawe umenya behind the scene y'ubuzima bw'umuntu umuntu niwe wimenya ushaka kuvuga ati Sandra gumeze gutya yitwara gutya kandi bihabanye n'uburyo njye nitwara hariho umuntu ukunda kwifotoza hariho nyine buri muntu agira ibintu akunda hariho n'ababikora kandi bitari kuri social media yego so umuntu agira impamvu yatumye akora icyo kintu mbere y'uko umujajinga banze nyine umenye ngo kuki ibi bintu abikora yego unamwegera unumve yego ariko biba bigoye ko urumva nk'ubuzima hari umukobwa twese kuganira bitari kuri kamera ambwira ikibazo yagize urumva yahuye n'umugabo bahuri kuri social media ariko urumva nyine ari kwakunda ukuntu posting amafoto nyine ari sexy kamyite gutyo umugabo aramukunda nakubwo yamugirira ari ntabwo yamukunze barashakana ko umugabo yari afite amafaranga nyuma rero haza kuza ko ibibazo wa mudamu yaje kwisanga hari amafoto kera yigeze kwifotoza y'ubwambure bwe wa mugabo rero urumva yabaye shoke kandi deja yari yamukundiye hehe kuri social media batangira nyine gushwana umugore amwata ariko njye uza mu buzima bwanjye waje n'ubundi hari ubuzima narindimo niba utanyakiriye wigendere barashwana niyo mpamvu nabivuze nyine ngo ubwo buzima wowe bwakira ute kuko sometimes hari igihe dushyira nk'ibintu ku social media ni byiza ko twamamaza ibyo dukora n'ibiki byose ariko hari igihe ushyiraho nk'iyo foto cyangwa se video ugasanga nk'umuntu ntabwo ari kukubona muri ya shusho wenda yarakuze n'uburyo ugasanga nka none wenda urasenga ariko kubera ko umuntu wenda n'urugero abona nka ya mavideo wenda yambara ibintu bigufi agahita batari kuvundi Sandra buriya bari mu biki urumva ni muri ubwo buryo uzi nkubwire yandi ikintu kiriho umuntu agira aho ava akagira n'aho ajya sibyo umuntu ashaka kugira amahitamo mabi y'ubuzima akabona ko nyuma yibeshye nshobora guhindurwa n'inshuti nkaba undi utari njyewe urabyemera ko umuntu aguhindura ariko oya bibaho cyane cyane twebwe abakobwa biroroshye guhinduka turahindurana cyane ariko ikintu nemera cyo mu gihe uje mu buzima bw'umuntu ntuzamuhora ibyahahise cyakora ako kantu sibyo
ahubwo uzarebe eske uyu muntu namusanze ameze gutya ameze ubu ku bwanjye none nimba yarahindutse mugeze akora ibindi muri kumwe icyo gihe nta kibazo uzabimuzize ariko numuhora hahise kuko ntuzi impamvu yabimuteye afite impamvu ubuzima yacemo juste nijye bayanabikubwiye nko gushaka gusanga ayo mafoto nari mu myaka ya adolescence hari igihe uri mu myaka ya adolescence ugahura n'inshuti mbi cyangwa umuntu uri muri adolescence wese aragoye amashagaga bafite noneho yagize n'inshuti zimeze gutya wisanga nyine akoze ibintu bidakwiye noneho yagize n'ibyago ntagire umuntu umugira iyo nama wisanga nyine bigoye ariko mu gihe ibyahahise byabaye kandi akabireka ntabwo nibaza ko ari ikintu wamuhora kuko ari ibyo wajya uhora ushwana n'abantu ko buri muntu wese agira ahahise habi hashobora kuba atari habi cyane ariko agira akantu kabayeho kahahise ushobora kubona ukavuga iki ni iki ariko ibyo ntabwo ari ikintu wahora umuntu yego none ubona urubyiruko tutazarwara amadepresiyo mu myaka iza amadepresiyo yikize none ko dushaka gutwika tugashyiraho ibintu bidafite n'umumaro bizarangira twitwitse ibyo rata bizarangira twitwitse gusa nyine ikintu navuga kuri icyo social media ziri kugarura imitima yacu so ni byiza nyine ko mbere yuko ukora ikintu gitekerezaho ugafata umwanya wo kugitekerezaho ukibaza njyewe uyu hari igihe ukora ikintu nk'iki gihe nko mu myaka 5 iri imbere ukazasanga kikubujije amahirwe y'ubuzima bwawe bwose cyane kabisa ugasanga kikubujije ikintu gikomeye pe ugasanga nyine ubuzima bwawe nyine bwise bugarukira aho ngaho ugasanga wangije ahazaza hawe ni iyihe mico ubona yaba ku bakobwa cyangwa se abahungu Sandra adashobora kugira niyo byagenda bite kabone nubwo waba ufite inshuti zifite iyo mico ukavuga ati ntabwo iyo mico nayifata njye ngomba kuba njyewe nyine Sandra no ukaba we ku giti cyawe nta muntu sishaka kuvuga ngo ntabwo ngo nakora biriya ahubwo njye ngomba kuba njye uwo nshaka kuba we yego ku buryo se nta nshuti ngira ndeberaho imico ndireba nkareba ikintu nkoze kinyuze umutima wanjye kuruta kumva ko nakora ikintu ngo kigushimishe yego ku buryo none se ntihari character ushobora kuvuga ngo abantu uyu muntu ntayibaho n'ukuri none se ubwo dufate wenda nk'umukobwa w'umusinzi ni umusinzi ku giti cye sinywa inzoga ni umusinzi ku giti cye niyo mahitamo ye nanjye sinywa inzoga ku giti cyanjye niyo mahitamo yanjye njye ntabwo nkunda kujajinga abantu ariko nyine kutajajinga kuko buri muntu sibyo ntabwo rega buri muntu azabaho nk'ukunda abayeho ntabwo bishoboka ibyo genda bizi nanabyemera rero niyo mpamvu ngiye Kamatari ngomba kuba Kamatari nawe Reyandi nawe ukaba wowe ni ukuri nizihe karagiteri ugenderaho nyine ugira umuntu inshuti yego ku buryo uvuga ngo uyu muntu yambere inshuti kubera ko nyine hari karagita ndi kubona zinyatarakitinga kure kugira ngo ambere inshuti njye umuntu wese namugira inshuti ariko sinamugira inshuti yinjira mu buzima bwanjye cyane kugira ngo umuntu yinjire mu buzima bwanjye cyane nyine birangora ko ntabwo nizera binsaba kumva ibitekerezo bye kureba uburyo tubanye kureba uburyo ameze nshobora no kumara n'imyaka 5 turi inshuti ariko utari inshuti ninjiza mu buzima bwanjye cyane cyane twiga abakobwa turagoye yego rero bisaba kwitwararika ariko ntibikuraho kugira inshuti ariko ntago nyinjiza mu buzima bwanjye ngo menye ngo nabyutse gutya naryamye gutya nagize ikibazo wirinda ko umuntu ninjira deeply mu buzima bwawe kubera iki ko nyine mba mbishaka ubwo uravuze ngo ntago wizera ku buryo na boyfriend wawe atamenya buri kimwe cyane hari ibyo atamenya ni ukuri kubera kandi aba ari boyfriend wawe boyfriend se ni umugabo wanjye barasezeranye turabana mu rugo mwa muri mu nzira ugiye rero tuzabana mu rugo azamenya mwa muri mu nzira yo kubana wenda ibiri ngombwa byo kuvuga ngo aramenya uko nteye icyo nkunda icyo nanga nta ribi
ariko kuvuga ngo ngize ikibazo agiye nshaka kugira cyane cyane ko njye nanga urabona igihe turimo abantu benshi bava abakobwa bakunze amafaranga ase koko ntago muyakunda ese uyanga abatera ibuye ninde wanga amafaranga yego no nkatekereza ngize ikibazo uyu muntu mva ndazimya microphone yawe birebe urumva ntabwo ari kutwumva urumva nkavuga nti uyu muntu nimubwira ngo nkeneye iki kintu aratekereza uyu mukobwa ntabwo ahunze ashaka amafaranga rero ku kintu kijyanye n'amafaranga kuyakwaka dukundana biragoye niyo mpamvu rero ubona nirirwa niruka cyakora nirirwa niruka nagiye kuko nyine nshaka icyo nshaka nkihe yego ariko ku buryo none se kankwereke ariko nawe nyine nimba ari umuntu mukuru abona ibyangombwa nibyo nanjye kubwira mu gihe abibonye aho kugira ngo mbimubwire nabikore nagize ngo nawe uri muri ba bakobwa bavuga ngo nta muhungu n'urugero ngo wankoreshereze imisatsi ngo nta muhungu ngo wankoreshereze yabimbwiye se akareba ko mbyanga nasutse mu gitondo ambwira ngo sura ariko guruma niba wavuye mu gitondo ukajyaho n'ejo urumva ukaba abinyibwiriye gutya ukaba ari ukugaspira nta kibazo yabinyisabiye nabyo namusabye ndinda wo kubyanga ariko urumva nawe uba ufite inshingano uba ufite inshingano reka yampaye mu ntoki namweka ifoto yahahise kugira ngo abone ko nagiyeyo urumva hari ukuntu abantu iyo bakundana bashaka gukemurana besoin n'urugero bibaho ariko hari uburyo bigendamo nyine bitari too much ku buryo nka sheri wawe n'urugero uramutse umurusha amafaranga se kuba umumbaza nk'aho mufite oya nuko turi mu buzima busanzwe kandi biranashoboka ko harerega kandi niba adahari ndatanga iyerekwa si byo erekwa ndatambutse iyerekwa ubundi yeretswe aha yeretswe yego umvukura kwimyeza ahantu bivuye mu mutima bivuye hano mu ndira y'umutima turakubabaje shema wa mugani ariko anaritambutse kimyo nibyo navugaga uramutse ufite nk'umukunzi uri broke cyangwa udafite ubushobozi ushobora kumwitaho ku buryo nk'uko n'urugero kamwereze nk'urugero nk'umusore ashaka afite umukobwa bakundana uri broke akaba yamwitaho bihagije nyine mu buryo buri financially yamufasha byose nawe uramutse ufite nk'umu boyfriend akaba ari broke ushobora kumufasha kuba stable financially hari abakobwa batereka reka urumva impamvu mbikubwiye nkuko nafashe inshuti yanjye kankubwira ikintu kimwe yanjye amafaranga ni amashyitsi sibyo nganyumvira abigejeje kuyimbire shitari naze yitume hano none nanjye mbona amafaranga nanjye amahirwe nyine ikintu mubwira amafaranga ni amashyitsi sibyo nuko nyine sometimes usanga hariho abantu badaheza agaciro ibintu yego ukawufashije umukobwa ejo akakwihinduka ugafasha umuhungu ejo akakwihinduka ariko ikintu kiriho amafaranga ni amashyitsi sibyo nanyegere hano shema arakubagana nawe arakubaza ndabizi buriya bafite ibibazo nawe ufite ibibazo byo kumbaza shema yego nka sawa ndi tayari kugusubiza ariko nanjye nkakubaza nta kibazo sawa hari ikibazo se urumva ryandi njye ku bwanjye ku muntu ukunda nta kintu utamuha yego icyo ufite wakimuha cyeka icyo udafite we nutse ntago supportinga ntago support ireba ngo uri umukobwa cyangwa uri umuhungu oya urumva impamvu bivuze burya ngendera ku tu experience duto nyine ngenda mbona byakubayeho oya ntago biramba ntago biramba icyo nshatse kuvuga n'urugero wowe n'umukobwa mushuti wawe n'urugero mushaka gushaka gusohoka ugasohokana umukobwa mugenzi wawe aho kugira ngo usohokane wenda umutipe inshuti yawe ashobora kuba nyine ari inshuti bisanzwe urumva ikintu kiriho kuba wasohokana umukobwa mugenzi wawe nta kibazo n'uwo muhungu kumusohokana nta kibazo ahubwo hari igihe umuhungu yifunga
kumva nyine ko umukobwa atamusohokana ariko njye inshuti zanjye z'abasore arizo nsohokana zikanansohokana nanjye uzansohoka oya wowe uri umukire Shema atwemeye kudusohokana ejo hari Jen's comedy ejo hari Jenny zamugani Shema uzatujyanire ya biriseri bani ibintu uvuze nubikora uya nzabikora si wari uhari turi bane ufata amajwi yabike mbabarira uyafata uyabike Jen's comedy uzatujyana muri Jen's comedy show tuzicara hehe hari aha 5 muri 10k ahandi imbere naye ndashaka kwicara hano imbere nicara imbere inshuro zose nicara imbere Shema byumvishe Leandra akunda imbere shakandi mwaranduye Sandra ukavuze nkunda imbere ukabusetse nukuri ari kubitsindagira nyine Leandra akunda imbere yego imbere ni nyine kwicara imbere ni sawa abantu barahindutse Leandra nuduhinduke oya ntago ndabahinduka ejo saa 5 nzagwamaga nkubaze ngo waguze itike yo muri Jen's comedy ejo rwose wabukinze imbere ahubwo ndahita mbwira umutipe ujye umpibyicaro mwanya turi abantu bane sawa Shema siwumva ibi bintu bizagukora nshuti yanjye ejo nzakuraho telefone Shema naguze ahantu atuye ndahazi sawa kubera wese kuri gafotozi n'uburi inyuma bicaye inyuma ya kamera yego akunda utwanya tw'inyuma banyumvira akunda inyuma okay Leandre twakomeje rero yego ugiye kumumbariza umukobwa mwiza uduha ifaranga akaritumenaho byaba bibabaje kuba atanga amafaranga we ntayagira waduha ifaranga wampaye basi 5 yonyine ayo ntanga yashize kandi utarayatanga mukanya se araye kuvuga ngo gihe mukanya wari kuvuga ngo agiye mu kazi mukanya ninjira mu kazi ndayabaha nyine kinjiremo nuse ndi mu kazi bitwaye iki twagiye ndashaka kumbwire experience y'ibintu bibi wahuye nabyo mu buzima ku buryo byagukomerekeje kugeza n'uyu munsi ukaba uhura nabyo buri gihe mpura nabyo buri gihe yego reka nkubwire njye uzi ukuntu umeze okay ibintu bibi si uko ntahura nabyo ahubwo ntago binkomeretsa yego biba amasomo bivuze kutajya ubabara se cyangwa biba amasomo y'ubuzima bwanjye kuko iyo ubabaye ikintu kikubabaje ntago ukigaho ngo wige no kugikosora wige no kutazongera guhura nacyo ariko iyo kikubereye isomo ntago ubutacyongera niyo kigarutse warize uburyo uri bugicemo bivuze ko byinshi uhura nabyo wiga cyangwa se ukomera muri byo cyangwa cyane Imana yampaye n'umutima ukomeye niyo mpano Imana yampaye utekereza ko uzashaka ryari umunsi uzabitekereza Caritas umunsi uzabitekereza njyewe nta nubwo mbifite mu myaka 5 iri imbere ariko Leandre ngo agiye gushaka ejo bundi byatubwiye ko mwagiye Leandre ahubwo se mukizwa koko mwagiye mukizwa udoda amakote meza waza nkakweka kakudodera nanjye mu kubwe bwawe nzambara ikote nibyo agapana n'agakote n'agashati ntebeze na congo nibutse ko bwa mbere duhura twahuriye mu bukwe twarambaranye njye na Leandre kandi undi aravuga ngo nimba wambaranye n'umukobwa nagucike ahubwo icyo kintu byagenze bite uraza umva ukuntu byagenze rero harya ni 2021 2022 itangira urumva ukuntu byagenze byarangiye twese dutashye nta n'umwe ucyuye nimero yundi sibyo Sadisi yarinjaga kote ndifubika imvura yaguye warwaye n'igifu ariko urumva nakora n'umwana mwiza nenda nakwitayeho oro Shema ngaho bezumbaze Shema arandikira sheri agira se sha shangiye se shawa yandi nyihere Mike aha iriya content wazanye mu Rwanda reka mbyite ko wayizanye sinzi abayikore development yayo ariko niwe twayibonyemo yo gutanga amafaranga apart from yo kuba byibura kimwe cya kabiri cy'abantu nyine wagiye ubaza hari icyo bagiye biga we n'iki byagusigiye nta kintu kidashoboka kandi ikintu cyose nyine washyizeho umutima kirashoboka urumva nimba ikintu kigutunze aba ari ikintu gikomeye ni ikintu
abantu bumva ko ari ibintu byoroshye kujya mu muhanda ukaprocinga umuntu ukamutunga kamera sometimes hari igihe umuntu abyanga bikaba bibi naho bisaba kuba nyine bisaba umuntu ufite umutima ukomeye ukunze nyine n'akazi ari gukora yego ese wabanzaga kubabaza cyangwa oya urabatunga nyine upfa kubona bije gutyo gusa wahisemo kubera wahisemo kujya muri iriya sura nihe sura isura yo kwambara kuriya kwambara gute barabizi tudushyira akavidewo se nyereka simba nambaye imyenda se ya ni imyenda uba wambaye ariko bitandukanye nuko waje nyine wambaye ubu ngubu so ni ya sura y'akazi bitandukanye n'ubuzima busanzwe cyangwa bivuze ko ugiye mu rusengero wagenda wambaye kundi wajya muri boîte ukagenda wambaye kundi so kare niko kazi kawe oya mu buzima busanzwe njye nkunda ibintu birebire ntabwo nkunda ibintu bigufi yego ntabwo famille yigeze igira ikibazo kuba ukora zira content wambaye kuriya ukora kare akazi wambaye kuriya akazi kagutegeka kwambara ubusa ubuhe busa hari ubusa wabonyemo yes we narabubonye burihe narabubonye kanze mbukwereke sinakubwiye aratunaniye birangiye atunaniye narabubonye ahubwo urumva ngo kuri wowe ubusa ni ryari umuntu nyine wavuga ko yambaye ubusa kuri wowe nyine yambaye ubusa ubusa nyabusa yes we kandi hari abantu njya mbona ku mbuga nkoranyambaga ngo esha ngo hano ngo yambaye ubusa hari ukuba wambaye akantu ikintu kigufi ariko gitandukanye no kuba ari ubusa cyakora bamugane ni izihe challenge ugira mu gukora iriya content challenge ya mbere ni uko sometime hari igihe umuntu angora akakugora ntabwo abanyarwanda ibintu nyine babyumva kimwe kumutunga kamera umutunguye hajya kubwira ati simbishaka iyo umuntu akubwiye ngo ntubishaka uradeletinga nta kibazo ariko hariho abantu bafunga umutwe nyereka wasibyo nayo umwereka bikaba intamba bigeze gufungana umutwe shani rimwe umuntu afungana umukobwa mwiza umutwe nyine hari ibintu abantu bazi ngo iyo umuntu agufashe amashusho ngo utabishaka ngo baguhereze amafaranga rero icyo kintu nicyo kibica hari ahantu yigeze kujya gukora inkuru umuntu araza asanga twateye kamera mu muhanda ngo yago ntabwo byemewe ngo urafatira amashusho hano none nyereka icyapa kimbuza gufata amashusho hano cyangwa se nyereka ikintu kimbuza nyine gufata amashusho hano abanyarwanda bamwe ntabwo bumva nyine hari content batumva cyangwa se hari n'uburyo batari familiar na kamera kuko bose usanga bazi ko ngo uyu muntu ngo yagufotoye ngo agiye kugucuruza uribuka ko kera abazungu bazaga muri quartier umva wabona afashe phone ngo ari gufotora bagiye kugucuruza amafoto bagiye kuyacuruza hanze rero nibyo bintu tugifite mu muntu ubona ni ikihe kintu ubuzima bwakwigishije ubuzima bwose tuba bwa buri munsi yaba ibyiza yaba ibibi ariko ni ikihe kintu ubuzima bukwigisha ubuzima bunyigisha kwihangana udafite kwihangana ubuzima bwakugora bunyigisha guca bugufi kuko igihe cyose uri muri situation ugaca bugufi ibintu biroroha bunyigisha kubana n'abantu kubana n'abantu neza ukababanira neza kuko ntabwo umenya aho bwira nyine ugeze ku kaboko kawe k'ibumoso ku rutoki rwa kabiri hariho impeta umunwa nese uri kwandika message ugiye kumaza ngo impeta akameta n'akameta niyambitse none se ubwo ntihari umuntu ushaka kukubona ukambaye agatinya ku approaching bati turiya yamaze kuva imihanda Imana yabimunkishije nta gahunda yaba afite muri Kigali nyamara ushobora gusanga ari abantu batinya ku approaching nta kibazo bazatinya nese uyu yambara ahandi hano ataraho niho nabishatse urabona utariteye umwaka nta mwaka uteye nyamara ushobora gusanga wenda umuntu ashaka kukubona bati yashawe uriya mama w'abandi se ntabwo nta kibazo hari n'igihe bikurinda bikurinda ubwo nyine umuntu udafite gahunda mu buzima bwawe ntaba agomba kuza yego ariko nanone hari igihe nawe ushyiraho inzitizi ariko izihe nzitizi
urumva natambutse yerekwa gute kandi ndi kubona wambaye impeta kandi Shema agiye kwitambutsa Shema byamunaniye biragoye. Anyway, ikibazo cyanjye kiragira kiti mfite abantu babiri mu buzima. Ndabona bisaba ubwenge bwinshi. Si bwinshi cyane ko ubwo ufite buhagije baraza kudufasha. Hafi ya ntabwo. Hari abantu babiri mu buzima bwawe. Uraza kumbwira uwo wasigarana. Hari uwo wowe uzasiga yagusanze. Nzasiga yansanze. Yego. Hari n'uwo uzasanga akagusiga. Muri abo babiri waba nde? Hari uwo nasiga nsanze. Hari n'uwansiga musanze. Yego. Nahitamo uwuhe? Nahitamo uwaza nsanga nyine nkamusiga. Juste okay. Bivuze ko inshuti ugira mu buzima zibaze. Bivuze ko inshuti ugira mu buzima zibaze. Uzise nkubwire urumva okay. Uwaje nsanga nkamusiga. Nuwo nasanze akansiga. Kambyanarize neza. Urumva ningenda undi nzamusigira igikomere. Oya. Nahitamo ko nyine njye wowe yansanze yansiga. Wahitamo ko uwo nasanze yansiga. Agusiga. Bivuze ko ntabwo nkunda kubabaza abantu. Ariko ngira umva wambabaza ngira kwihangana. Yego. Okay. Story ibabaje y'ubuzima bwawe. Uba wumva wagana n'umuntu ku buryo umusigira isomo ni iyihe? Story ibabaje. Yego. Ntabwo nyambura ibintu nganiriza umuntu byamukomeza. Ako nta story mfite ibabaje. Bivuze ko uri umukobwa w'isubizo wabayeho wishimye ubuzima bwawe bwose. Oya ubuzima ukuntu bumeze buramanuka bukazamuka. Nyine ubwo bubabaje. Ariko nta story mfite nyine ibabaje cyane bikomeye. Naba narahuye nayo navuga ngo ndebware yandi izari disappointment z'abantu bisanzwe. Ibintu bisanzwe nyine mu buzima bisanzwe bigusigiritse mukavuga ke nanize uriya ko ameze gutya ntibishobotse. Hari umuntu wagiye kuma akazi gutya ariko nibutse yambabaje. Ako sisomo. Niye. Nibutse yambabaje ko ntago ari isomo mva murambivuga mana yanjye azanyica. Niye. N'umugabo umukire nduzikari n'umukire ufite ibintu bikorwa byo gukora hano i Kigali mu Rwanda. Kigali mu Rwanda. Umva njye approachinze nk'umuntu agiye guhereza akazi. Yego. Mu time yanjye ndagenda mpura nawe turaganira. Ako nyuma nsanga akazi. Usanga ni ibindi mu bundi buryo. Mbo anakoresha ijambo nanze rikandya mu mutwe. Urumva ngo hari abantu bakubonye ngo barakwishimira ngo bikiri biki urumva kandi ngo ntago wagaburira abantu wowe utariye. Iryo jambo rirandya nyine mbona aransuzuguye kuko hari umuntu nduta. Bivuze ko yashaka ko kuba ibiryo by'abandi ariko abanje gusamura. Ego. Cyane nsheti imbere amafaranga rwose. Amabandari. Ego arambwira afite amafaranga 1 million ibiki ndambwira bro. Ntabwo bishoboka. Bivuze ko wanze miliyoni kubera uwo mugabo. Hari igihe twidukira amafaranga kandi ntabwo ari amafaranga menshi. Yego. Ukabura ubuzima bwawe bwose. Yego. Ariko nanone hari nk'umukobwa ushobora ati ari amafaranga ya miliyoni si minota ingahe? Miliyoni tuzazikorera ifite amaboko yanjye nzazikorera rwose nta kibazo. Ariko hari umukobwa wambwiye ngo n'ubundi ngo bari abantu bakuru ngo bakozaho bagahita baryama. Shange rero ntago uza amagambo agira njye ntago ibyo bintu njye mbe agaciro. Abantu bakuze cyane. Uzarinda upfa ushaka amafaranga. Yego. Uzarinda upfa wiruka inyuma y'amafaranga nta mafaranga uzigera ubona anyura umutima wawe. Umwe mubi. Ese ubundi kukimwumva imyaka yawe 5 ntabwo wakumva ibintu yandi ravuga nuko ibaragwa byumva. Ntabwo wabyumva mugabo ufite kamera bafite imyaka 5. Kukimwumva
ibintu mvuze mwabihindura. no rero ndika nkubwira impamvu Leandre umwari mwiza w'u Rwanda yaraye kutwibwira uburyo yanze ibandari miliyoni umugabo yamushyize imbere. Leandre ati bariya abantu bakuze se ngo ko ari ugukozaho akahita anaryama ubundi umwihe iminota 2 yonyine. Nende ni umunyamafuti urumva ikintu ndi kubwira rero amafaranga igihe cyose tuzayiruka inyuma nta mafaranga uzagira nyine umutima wawe n'aba bafite za miliyoni za miliyari b'ababiliyoneri so ntago yicara ahora akora so kwiruka inyuma ya 1M ukabura ubuzima bwawe ukabura agaciro kawe ni 0. none se ahangaha mise ngira ikibazo hari no kuvuga igisubizo. Sandra Kamatari ni igitangaza. Ni ukuvuga ngo ugiye kubona akazi sibyo umuntu agiye kuguha akazi wenda ko kari buguhindura ubuzima bwawe bwose sibyo ariko arakubwiye ngo wenda kugira ngo kano kazi nuko turi buryama. Ntabwo bari akazi waba ari umwaku. Oh yes. Ni ukuri kuko mu gihe ugiye kuma akazi nuko ubona ko hari icyo nshoboye. Yego. Sibyo kuba nkishoboye uragura nyiri ubushobozi bw'icyo kintu nshoboye wowe udashoboye kuko nje kugukorera ikintu udashoboye. So n'ahantu bihuriye no kumbwira ngo were yandi turaryamana kugira ngo kugukorera ikintu udashoboye. Yego. Ndagenda ushaka abandi muzaryamana babigukorera kuko rega n'akazi ntabwo kagenda neza. Hari abakobwa bavuga ati ngiye n'ubundi abo bakobwa ntabwo turi kumwe nabo uri kumwe nanjye utabyumva nyine gutyo. Ako kantu niko wakira ute none kuba dufite abakobwa benshi bafite ubushobozi bwo gukora twatuzi ariko abakobwa njya bajaji bakabangamirwa no kuba uyu munsi dufite abakire cyangwa se dufite ababosi bifuza kuryamana nabo. Abo nabo niba ngiye wereka nkubwira wa mu bushobozi nanjye nabahana niba abantu batifuza iterambere ry'igihugu kuko ubu yandi ufite like iyi hoteli hano hariya bayita Hilltop. Hano Hilltop tuvuge nahawe sibyo uri mukozi wese uzazamo hano ni muryamana kazi kazaba kari gupfa kandi ikindi cya kabiri gusaza. Umukozi uzakoramo hano azavanamo experience ejo nusaza azakwenda Hilltop. Yego. Okay ishobora kutitwa Hilltop ikitwa irindi zina ariko azaba ari gukora ikintu nawe wakozeho. Yego. Wamusigiye isomo nyine ryo gukora ikintu. So rero nimba ushaka kuzana abo bantu ukabatwara mu buryo bumeze gutyo ntihagire ikintu umarira igihugu ntabwo uri umukunzi w'igihugu uri kugisenya kuko nimba ushaka kwangiza urubyiruko ukumva ko abakobwa nyine ukuntu tumeze ikintu umumenyereje nticyakora nawe muhora mujajinga muvuga ngo baricuruza n'iki bakamumbwira ngo umwana wiga segonderi sibyo urifata ugasanga umugabo ari guteta umwana wiga segonderi aramuheza 100,000 wava ku ishuri amuheza jade poshe 100,000 uwo mwana nagira hanze bizagenda gute kandi ku muntu wakoze amafaranga ntacyo atakora kugira ngo yakore ibaze uwo muntu ukoze ibyo bintu akiga segonderi senior 4 senior 5 senior 6 yagize hanze bigenda bite ntabwo uba ukiri mu buzima bwe kuko umuntu uje muri ubwo buzima bwe ntabwo atindamo. Yego. Ni ugukora ibyo akora amafaranga akayegwa y'agahe gato akagenda. Uvuga ngo umuhaye ubushobozi. Nyuma rero yo kuba arangije segonderi nagira hanze akabura akazi cyangwa nagira hanze akabona umuntu umeze nk'uwo nguwo azabimubwira bikore uwo muntu n'uruhe ruhara afite mu guteza imbere urubyiruko rw'igihugu. Uvuga ngo uwo muntu aba ari guha ubushobozi umwana n'urugero niba umwana umuhaye iPhone wenda yiga muri segonderi wenda ukamuha 13 cyangwa se 14 sibyo uwo mwana umushyize kuri level yo kuba agomba gutunga iyo telefone kabone nubwo yaba nta mafaranga afite. Yego kandi nta muntu wateye imbere nyine iyo ugize ahantu uva ntabwo wifuza gusubira inyuma sibyo uharanira nyine ko yasura abantu bari kukubonamo ihora ihari inisumburaho bigenda byiyongera. Abakobwa ntituri beza pe ntabwo sinzi ukuntu nabivuga ariko hari uruhare igitsina gabo kibigiramo kugira ngo umwana w'umukobwa yangirike. Yego. Misingira ikibazo hari igisubizo ndabizi. Uprefera iki muri ibi bintu bibiri? Sex before marriage cyangwa sex after marriage? After marriage. Kubera iki? Kubera iki?
impamvu ari cyo numva na prefera nuko nyine umuntu like ntabwo abantu utekereza ibintu kimwe hari uwo byaba mbere nta kibazo ariko hari n'uwo byaba nyuma akabona nyine nta kintu kimubwiye yego ni bake nyine bibaho akaguhereza agaciro none se kuko nyine ngo hagiye kera bavugaga gutera agaseke gapfundikiye gatera amatsiko iyo kapfunduwe aha umva ikibazo rero ngize abavuga ngo ntabwo yatura mu nzu atazi yego hari abavuga ati njye ntabwo natura mu nzu ntazi tuse habaye harimo n'ibihunyira ati ngomba usanga habaye ibihego nyine ni urugero umva ikindi kintu ni ukuvuga ngo hari ukubwira ati oya gusa byose icyo kintu sibyo ni amahitamo y'abantu babiri bo ubwabo nibo baganira bakagira amahitamo noneho hari ukubwira uti nabwirwa n'iki se ko iriya mashini ikora ese ko mbere byabagaho ari ni amaco y'inda hari umukobwa ukubwira uti ngewe rwose ntabwo najya kubana n'umuntu amaco y'inda ko kera byabagaho ntibubakaga none se ababyeyi bacu ntibubatse ntizikomeye Sandra tuvugisha ukuri nk'ubu ngubu tugiye kubana ugasanga gahunda ni santimetero imwe kwihangana ni iki kwihangana ni iki kurya kwihangana ni santimetero imwe ukora iki gira amafuti wa musore ibyo ntabwo nisangamo didekaraye ntahabyo nzi na experience mufiteho ahubwo urabizi nuko udashaka ko tubivugaho ntoyasha ntabwo mbizi yego turimo turagana ku musozo w'ikiganiro twagiranye ntekereza ko ntabwo twakoze ikiganiro kiri diplomatique ngo twikomeze no gutera story no kuganira nyine ariko nanone abantu bakagira n'amasomo bakura mu biganiro dukora kuko icyo tuba tugamije no kugira ngo tuganire ko nanone twigisha urubyiruko ko abenshi muri twebwe hari abo turuta hari n'abaturuta bivuze ngo rero hari byinshi ugomba kwigira kuri Sandra cyangwa se ngewe cyangwa se Shema kuko nyine nibwo buzima ubundi nemera ko ubuzima bwose ari ukwiga ni ishuri turimo turagenda tugana ku musozo cyangwa Shema yes actually ngiye ibibazo bya mbere mfite kumbaza kabaseriye bigezaho kandi utari seriye yigize seriye ariko urubuga rurambiye yigize seriye oyerato nyibwirira ibintu bitatu byibura udashobora kumara umunsi umwe utari kumwe nabyo ushobora kuba telefone ushobora kuba isaha ushobora kuba amaherena ushobora kuba kenda k'imbere cyangwa se ikindi kintu ibintu bitatu oya ariko se wambabariye ko ari ngeri kubaza amafuta agira ibintu bitatu byibura ushobora kuba nakora cyangwa ntabura yego mu buzima bwawe bwa buri munsi harimo gusenga icyo ni icyambere telefone noneho yo ni inshuti yanjye ikindi hari ibindi kindi ni iki telefone gusenga no guseka seka turebe ntabwo biragoye ko umunsi wakiranye ntasetse ego nibyo bintu bitatu nihe nyamaswa ukunda nkunda intare urayitunze oya intare nta muntu wayitunga nkakunda n'imbwa cyane imbwa cyane wow iyo wumvishe hari ikindi gitsina gore gituka cyangwa se cyandagaza abagabo ngo ni inyana z'imbwa ubyakira gute ntabwo byakira neza kuko n'imvugo nyandagazi yego kandi kubivuga n'umujinya wuba waramuhemukiye ariko ikintu tugomba kumenya ntabwo abantu bose ari kimwe kuko hariho abagabo babi hariho abagabo beza hariho abagore babi hariho abagore beza buri muntu aba mubi ku giti cye ntago yego baravuga ngo abumwe agatukisha bose yego ariko natwe hagiye tubikabiriza buri muntu aba mubi ku giti cye ntago bivuze ngo abagabo bose ni babi cyangwa ngo abagore bose ni babi yego nicyo kintu uba wumva wakora ku buryo cyahindura isi umunsi ku wundi uba wumva ko wagikora uko byagenda kose icyo nakora yego si ubu ntabwo numva ko cyahindura isi ariko wenda hari icyo cyafasha I don't know kuba navuga ngo nta mwana ukiri ku muhanda
yego arara mu muhanda anywa amakore bya nyine byose ubona bari abana baba bari ku mihanda ngiye mbabonye ndababara. wow inama eshatu tugira abana b'abakobwa muri uru Rwanda batekereza ko zihari. nanjye nkubajije niba zaboneka ahubwo njye barangiriye iyi. oya we bagire kuko aka kanya niwe ufite ijambo yibagire niwe ufite ijambo. Inama nagira iki? Inama wagira abana b'abakobwa b'abanyarwandakazi. Okay. Apana wa musore w'umunyarwandakazi ariko umwere yandira ajya avuga. Yandira sazi. Ntabwo nabyita nk'inama kuko sindi umujyanama. Okay. Uko numva nyine twakagombye kuba tumeze. Yego. Ngo ni inama. Ndabivuga uko mbitekereza. Icyambere ni ukuba wihagararaho. Urumva? Icya kabiri kwiga kunyurwa. Yego. Kunyurwa n'uwo ari we, kunyurwa n'icyo ufite, kumva ko uriya kuba afite ntago bikuraho ko nawe uzagira. Ntibigushyiraho urasho gutuma ukora ibintu bitari ngombwa kuko wabonye runaka afite. Yego. Ikindi kiruta byose ni ugusenga. Yes. Ni ibintu bikomeye cyane kandi ni ibintu bisa nkaho bishimishije byadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ni inama cyangwa se ibintu bishobora kudufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi agiriye abana b'abakobwa hanze. Leandre, hari icyo urenzaho ku kiganiro twagirana n'uyu munyarwandakazi? Leandre ntabwo avuga ibintu bizima ahita ubasereye nka Shema. Njye n'ubuza busanzwe ariko se ninde bababwiye ko kubaseriye ari byo byinjiza. Nabonye bagira ngo niko gatwiko. Oya njye ndi seriye mwana ndiraseriye cyane ahubwo. Mu bibazo byose twakubajije ni iki wumva wangarukirizaho nyine wangaruraho nanjye kakimbaza. Uzashaka ryari? Ngaho nyumvira. Shema se ko agiye nanjye kumubaza. Uzashaka ryari? Mba. Ku myaka yawe twumvisha ufite. Ntago ari myinshi cyane mwabantu be kubayobya. Nta nubwo ari myinshi cyane gusa. Ni myinshi cyane cyane cyane. Utazabe. Iba bitubwire pe. Nukuri ngende umwana. Umwana. Akoshye umwana. Ashaka kuba namuruta. Ashaka kuba muruta. Shanga abantu mwe. Ni 5. Mbo gushaka kwanjye rero. Nemera ko ikintu cyose kibaho yigiye kigeze. Igihe cyageze dukora ikiganiro. Igihe kigera kigasanga utari ready nyine warangaye kigacaho. Buravuze ngo rarangaye. Ntabwo rarangaye. Kuko igihe nitwe tukigena. Buriya iyo wagize wavuze ati ngende Leandre. Byanga byakunda ngomba gukora iki? Nkuko wafunga YouTube channel ushaka ko utarabitekereje umunsi umwe. Byaragonze byaramunaniye. Ntago byananiye. Niba uri tayari se? Uri tayari tugende. Ese ko ese kuki mwambaza ibibazo byo gushaka? Rundi ufite fiance? Ntawe. Kuki icyo gihe ntacyo kubajije mu buzima bwanjye bwose? Shema uri umwana mubi. Shema uri umwana mubi. Kuki nta fiance ufite? Namubonye ari imbere yanjye. Sure. Urisi fiance mbonye. Tujya kwitangira ifaranga. Oya nta fiance wa Leandre mbonye. Aravuze ngo ari imbere ye. Kandi uri imbere yacu ntabwo ari fiance wawe. Kuki babandi bigashyira mu nubutatu? Ngiye gushaka babure kunyibariza akazina. Ngiye gushaka ahubwo abantu batubwiye muri comment barabona nge nawe hari ukuntu byameze fresh. No kuri byabameze neza. Byabameze neza mwana. Nakubwiye ko ushaje nta kwemera. Mukatiye live arashaje kandi ntabwo nzashaka. Mwenesheje mu bakwe. Nta banga. Shema uzashaka ryari? Nzashaka mu myaka iri imbere. Nimara kubona fiance. Ni iki gituma sibyo abahungu njya mbona nyine ku ma YouTube abakobwa bavuga abahungu barambabaje byagenze gutya bla bla bla. Ubona ari iyihe mpamvu abahungu batera ama depression y'abakobwa? Ngenda yibona muri angle ebyiri. Icyambere ndabona kutanyurwa kw'abahungu bahora bumva ko bagerageza abantu bashyashya cyangwa se ibintu bishyashya.
bikaba byatuma wa mukobwa still agutakariza icyizere bitewe n'ibyo wamweretse. Icya kabiri kutamenya icyo ushaka. none se So kutamenya icyo ushaka rero bishobora gutuma ubabaza uwo wabeshya urukundo kandi ikibazo atari uko ari we ahubwo ari wowe utazi icyo ushaka. ikindi nshaka kubaza ubona iki gitera abagabo guca inyuma abagore babo baravuga ngo umugore waguca inyuma aba yagiye umugore waguca inyuma aba yagiye nyine aba yagiye umva ariko uryo yandre umvumvisha ukuntu yandre avuze ngo urumva umugore we akora ibintu nyine abikora kuko yagukunze sibyo ndetse bakavuga ngo umugabo ariko we ngo aragenda ngo akagaruka ngo akamenya urugo bla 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 ubona ari iyo mpamvu abagabo baca inyuma abagore babo. Abagabo rero hari igihe ubona umukobwa cyangwa se umugore ari wife material sibyo ari wa muntu nyine ushoboye urugo ari wa muntu ushoboye kwita ku nshingano z'urugo ari wa muntu ushobora kugufasha gutera imbere mu byo wakora byose ariko still ntabwo wenda nzi byinshi ku bashakanye ariko ntekereza ko kimwe mu bintu bishobora gutuma umugabo aca inyuma umugore first n'ubundi ni cya kindi n'irari n'ingeso ariko twemera ko ibintu byose biva mu mutwe sibyo urumva nimba umugore agenda kuko yakunze umuntu n'umugabo ni hari n'abagore bagenda kubera ingeso ibyo biva ariko biva hasi kuba umuntu uko yakuze hari abagore bakunda hari situation umuntu akuriramo nyine akaba ntuza y'ibyo bintu nk'uko wumva ngo umuntu wanyweye itabi kurireka biramugora. hari abagore usanga ahubwo na kera n'izo ngeso ntazo bagiraga ahubwo baziga bashaje ariko ubwo icyo gihe biterwa n'umugabo we birashoboka ariko ntabwo akenshi kuko nimba umugabo ataha kutontomera akubwira nabi uhora muri stress agiye nyine bisaba none se kujya mu bagabo nicyo gisubizo kujya kumuzana sida cyangwa inda zita hari igihe like agenda kugira ngo afata nka Leandre nyine agira stories zituma aseka akishima agakiza izo stress ugasanga byatangiye Leandre ari inshuti ye amukiza izo stress cyangwa ari n'umushoferi we ahubwo ntekereza ko umuntu ahubwo byatangiye muri inshuti ariho hantu hadashobora kugira ikivamo hoya ndi kuvuga biriya bavuga ngo best friend n'iki byose ntibazagushuke ubundi faiblesse y'abagore arayifite sisubizi nuvuga ngo ubundi faiblesse y'abagore ni amatwi mu gihe twe faiblesse yacu ari amaso niyo mpamvu abagabo benshi usanga bagira irari usanga n'urugero nshaka kubona wenda Sandra yambaye wenda akantu kagufi nkahita numva ndamwifuje sibyo mu gihe Sandra ngiye n'urugero dushaka gutangira turi inshuti nkuko yabivuze abagore ntabwo bakunda abajama bikomeza tugatangira nyine twitera story duseka tuganira ukajya umbwira ubugoryi nkakubwira ubundi ibintu nk'ibyo bikazagera noneho wenda bwa bugoryi bugavamo aho nkajya ntangira kukubwira ndi seriye n'urugero twasohokanye twagiye gusangira twagize gute bla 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 turatera story none bya bindi nkubwira nibyo bigenda bigakurura wa mukobwa akafata ku bundi mujama ko ari umwana mwiza kuki wundi nta tutakwikundanira ugasanga bibaye mu buryo navuga ngo ubundi nushaka gukora urugo rwiza uzashake best friend wawe nyine inshuti yawe umuntu mwabanje kuganira mukamenyana mukamishuti mukabucucu hari n'igihe usanga n'urugero turi inshuti nkakubwira umukobwa nda twaryamanye cyangwa se ukamubwira umujama mwaryamanye urumva mukabanza mukamishuti ku buryo hari level y'ubushuti umugeraho ugasanga ntabwo uri kumwishisha uwo muntu yo mugiye kubana rero abazi buri kimwe cyawe cyose avuga ngo n'urugero niba Sandra kugira ngo yishime ndakora iki wenda nshaka kuza nkacya umuziki nkamubyinira agaseka yasa ukamenya icyo akunda rero iyo ugiye ugashaka best friend wawe ari sawa cyane biranafasha so guca inyuma rero waruvuze kubabaza ngo kucya abahungu babaza abakobwa cyane ntago ari abahungu gusa n'abakobwa ntekereza ko tujye tuvuga ngo kuki abantu tubabaza abandi kuko ugiye kubishyira hatakibaho urukundo rukomeye hari akantu nabonye nyine berekana kera hari umuntu wavuze ngo kera rumva hakibaho amaletre
yitabye umuntu turi gukora ikiganiro arangije ngo uretse gato ndaje turyame. ninde wabikoze shema nibyo aho shema nawe ufite amafuti bashima bombi ni abanyamafuti. oya gateka ko muvuga nabi urumva aravuga ngo nyine kera hakibaho ntuze kwandikirana udupapuro ukaba ukundana n'umuntu akabari Kayonza ukabura i Kigali akajya yandika agapapuro kazava i Kayonza kakazaza i Kigali kakamara nk'icyumweru kari mu nzira kurumva bazaga n'amaguru nta modoka ugategeza kandi abo bantu bagakundana bakabana bagasazana ariko noneho aho byanoroshye urukundo rwaranze urukundo ubu ngubu impamvu cyane uko byoroshye impamvu urukundo rw'ubu bigoye bo hari abakunda bya nyabyo ndaguha nk'urugero ngewe nkunze umuntu ndamukunda ntago nyine hari abakunda bya nyabyo ariko wahura n'abantu bakubabaza mu buzima bwawe ugahinduka impamvu rero ubu ngubu impamvu bisa Shema biragaragara yarababaye afite depression ntago bizi ari single uzi kubara iyo myaka yose utazi ari single kandi azanye n'abakobwa beza benshi ahubwo ako kantu turaza kwiga ni depression cyangwa yabuzemo amahitamo ubona bose ari beza yabigaruriye basha wayatubwiye reka geri urumva impamvu uyu munsi urukundo rusa nkaho rugoranye abantu bafite ibibazo byinshi issues nyinshi urajya kujya mu buzima bw'umuntu wenda n'urugero uhure nawe wenda avuye mu relationship yaramubabaje nta trust gusa ikintu mba numva ngewe kiza kibaho nta mpamvu yo kugira ngo umuntu abe victim y'umuntu wabanje mu buzima bwawe yego icyo cyo bana ndakeka turasoje ikiganiro kirarangiye turasoje Shema ariko ntaganyuzwe ndi kubibona Shema hari ikindi kibazo mvushaka kumbaza kumbona ikindi kibazo nzakikubariza turi muri roundabout ya KCC cyako tuzajyana ngari mu nyumvire imbaza icyo kibazo uramutse ubaye uri umuhungu ubundi uri inyuma ya kamera ukabona icyo kibazo gisubize ni ikihe kintu ubona uramutse uri umuhungu nyine waba waracikanwe ni ibihe bintu igo pe ukora kujya gute oh yes se kurya abana no kugira gute ntabwo Shema kuganira n'abantu Shema ngaratambwira ya nkunda nyine hari ibintu ntakora ndi umukobwa like nk'iyo mbwiye umuntu ngo nakinye futu ntabwo abyemera wowe se wakina umupira ntabwo bishoboka ni nko kuvuga ngo fuso yikoreye indege ntabwo bibaho niga nakinaga futu sure no kwiruka byari ibintu byanjye mu gake urumva hari ibintu n'ubu ngubu hari ibintu nakora nshoboye by'abahungu ariko umuntu nabyo nk'ibiki birahari nyine nk'ibiki ku bintu bijyanye na siporo nta kindi mfite ikintu ushaka kumva ntabwo nagucyumva hari icyo amatwi yawe ashaka kumva reka dusoze ikiganiro wakoze cyane wakoze kuba waje tukaganira nyuma yuko ubu rega abantu batatu bose banteraniye erega ariko nawe watubajije twaduteraniye nawe twaduteraniye ndomwe none ko urimo nka batandatu waduteraniye oyasha ahubwo urimo batatu urimo batatu twebwe ndumva ukuntu urenze ngo ni hehe ngo uzambarize ikindi kibazo turi muri roundabout ya KCC ejo bundi ntuza Rio Gasana yarambajije ngo mbaye umukobwa mu isaha imwe ngo niki nakora wamubwiye iki naramubwiye nti ngewe nabanza ngacekiga ko ibintu byanjye bikora neza kandi none uvuga ukuntu wise utekereza ngo ndindaya kandi ibihe bice wa checkinga ibihe bintu
nabanza ngacekinga ko gahunda zanjye zikora neza. izihe Ubwo ni sex. okay Kuyicekinga rero navuze abantu ntabwo babyumvise rumwe. Kandi igihe cyo nashaka kuvuga ko najya nko kwihagarika nkara niba koko biri gukora. Ariko abantu bahise urumva kuri that mind. Urumva ntaramusubije neza. Kandi muri commentaire aribyo bageze. Urumva ntaramusubije neza. Ariko nyine abantu ubwenge hafi ya ntabwo Ewana Sandra wakoze cyane rero. Wakoze kuza kutuganiriza ni iby'agaciro. Dukoze ikiganiro cyiza. ntabwo byabura hari imitwe ibiri yabashema. Sandra wakoze cyane, reka tugushimire. Ari nako kandi tuzakomeza kugenda tubana no mu bindi biganiro bidasanzwe turi kugenda tubategurira 5 kuri 5 Top TV Show ni Leya Entertainment, no bufatanye bw'ibiganiro byombi mu bihe bigiye bitandukanye. Sandra turi kumwe n'umukobwa mwiza mwakunze no kumbuga nkoranyambaga cyane kuri TikTok ndetse na Instagram. Ni umukobwa mwiza uteye neza utanga amafaranga y'ubuntu. Ese ni amafaranga gusa watanga cyangwa watanga n'ibindi bintu? Bishoboka. Mwakoze cyane.